Muraho, muraho neza cyane, murakomeye inshuti zanjye. Umwaka mushya muhire kuri mwese, ndabifuriza ibyiza ibyiza gusa gusa. Uyu munsi rero nk'uko muri kubibona, ndacyari muri Ria Shop. Nagiraga ngo mbereke promosiyo ziri mu zanyuma, kuko ndaza kuba ndi mu Rwanda kino cyumweru cyonyine. Nababwiye ko nzajya mbahereza promosiyo igihe ndi mu Rwanda. Ubwo rero ni sino ziri muri promosiyo za nyuma, reka duhite tubyinjiramo niba kandi utari ubizi. Ndi no gufata randevu za nyuma na nyuma na nyuma, nimba wifuza inama ku bintu byerekeranye n'uruhu, amavuta wakwisiga, ibyo uruhu rwawe rukeneye, bino bintu byose tuvugira kuri iyi chano. Nuguhamagara kuri iyo nimero yanditse aho ngaho, tukareba nimba twagushyiramo muri iyi minsi ya nyuma. Twagiye rero ikintu ugiye kuba nabakoreho promotion, none ntago muri buze nako muraza kwishima kwishima cyane. Hari abantu basanzwe bazi aya mavuta, ni amavuta ya karoti iri natirere, noneho tuyashyira aho ushobora kuyavanga n'andi mavuta asanzwe. Urugero, ushobora kuyavanga n'aya mavuta ya mixer, ushobora kuyavanga n'aya mavuta ya vaseline koko ya Radiant, ushobora kuyavanga yewe n'aya mavuta yandi murayasi anarabiberetse ahendutse ahendutse cyane. None urabivanga kugira ngo uze kuza kongeramo akantu ka shokora ku ruhu rwawe, niba usanzwe uri igikara, cyangwa mo kimwe inzobe ifite ekra kurushaho ku muntu usanzwe ari inzobe. Murabizi ni amavuta meza meza cyane, tumaze gukoresha imyaka myinshi kugira ngo none ugire uruhu rwiza cyane kurushaho mu buryo buri natirere, nta bintu byo kwitukuza. Hari abantu bajya bagiraga aya mavuta aratukuza, oya ntago atukuza. Ni ukuvuga ngo ni ukugira ngo hiyongereho akandi kantu ku ruhu rwawe keza ko kugira uruhu rufite ekra, ariko nta bintu byo gutukuza birimo. Noneho rero promotion, nkuko nabibabwiye, iri kuri utu ducupa tunini gusa, kubera iyo ubishatse tuba twagusukira uducupa dutoya utu ngutu, kugira ngo ubanze uyagerageze. Ariko ku bantu muyakoresha, uhita ufatiraho wigurira icupa rinini, akumaza igihe kinini cyane. Noneho uri kwibaza ukuntu aya mavuta uyavanga, namaze kubikoraho video nyinshi cyane, ariko uba ugomba kuyavanga ku buryo mu mavuta uri gusukamo ubona yuko ibara ryahindutse. Iyo ibara rihindutse uhita ubimenya ko ahagije ayo kugira ngo ukoreshe. Noneho andi mavuta ya nyuma, murabizi muri iyi minsi ndi gukunda aya mavuta ya Bioterme. Ni amavuta meza meza arenze, agwereza uruhu rutoshye. Nimba uri umuntu ukunda kugira umwera, aya mavuta akuraho ikintu cyose cyose cyitwa umwera kibaho. Nimba ukunda kugira intoki zikomeye, ibirenge bikomeye, aya mavuta byose abikuraho. Ubwo rero nayo iyo ubishatse uyavanga n'aya ngaya ya karoti, noneho kugira ngo ibintu bite bigenda neza cyane, ugire uruhu rufite ekra nziza. Mbese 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 murimo murabyumva, kandi abantu benshi bamaze kuyakoresha aya mavuta baraya kunze mu buryo burenze. Ubwo rero nk'uko rero nabibabwiye, reka mpite nongerana nabereke utuntu duke turi kuri promotion. Hari aya mavuta ya Mitiderme. Murabizi Mitiderme igira amavuta menshi cyane atandukanye. Hari aya ngaya y'icyatsi, muri kuyabona neza. Aya yagenewe kugira ngo wekrerisise uruhu rwawe. Ni Mitiderme yekrerisisa ugomba gukoresha ku manywa na nijoro, ariko igihe ugikoresheje ku manywa ugashyiraho sunscreen. Noneho akaba cyane cyane aba meza ku bantu bafite uruhu rw'amavuta, sibyo? Noneho hakaza kuza iyi Mitiderme y'icyatsi, yo yagenewe umuntu wese ufite ibibazo by'uruhu, cyane cyane ibibazo byerekeranye n'ibiheri. Irabikiza iyi Mitiderme, imaze kunkiriza abantu ntashobora no kubara ibintu by'ibiheri. Uruhu urwo ari rwo rwose rwayikoresha, waba uruhu rwawe ruvanze, rwumutse, ariko iyo bya biheri bimaze gukira, uba ugomba guhita uyivaho. Hakaza Mitiderme yindi ya gatatu rero, ni iyi ngiyi, nayo yagenewe abantu bafite uruhu rw'amavuta ariko yo ku manywa gusa. Ni ukuvuga ngo iyi Mitiderme ijyanye n'uruhu rwawe. Ni bya bindi nkunda kubabwira, uruhu rwawe rutaruzana itoto, mbese rutarumera nk'urw'umwana w'uruhinja, ruba rutoshye, rumeze neza, nta n'akantu na kamwe ushobora kubonaho. Ni nziza cyane, irimo sunscreen
screen rero nukwikoresha kumanywa honyine ubwo rero izingizi nizo promotion ari ndikubereka zanyu mashuti zanjye nimuze kuza gucikwa ku bantu bagishaka kumvugisha ndikuboneka kuri iyi WhatsApp kuri iyo nimero yaba WhatsApp cyangwa kumpamagara nizere ko rero iyi video hari kimwe abamariye nshuti zanjye mukomeze mugire ibihe byiza naho ubutaha.